graduation ya mbere ku bana barangije icyiciro cy'amashuri y'incuke cyangwa top class. Nimutugane, amafaranga y'ishuri ni make rwose.
Santa Clara ni ishuri rya Gisenyi ya Bingira cyicaro kuri paruwasi ya Kabanga. Ni ishuri ryashinzwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu, ubu rikaba ryigisha isabukuru y'imyaka icumi na birindwi. Intego yacu ni ubumenyi, ubuhanga n'umuco. Santa Clara ni ishuri ryagizwe na Santa Clara rishingiye ku byiza byaranze ubutaka. Dufite icyiciro cy'incuke imyaka 3, tukagira n'icyiciro cy'amashuri abanza. Abana barangiza umwaka wa 6 batsinda bose 100%. Dutanga ni ishuri rya Gisenyi ya Bingira cyicaro kuri paruwasi ya Kabanga. Ni ishuri ryashinzwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu, ubu rikaba ryizihiza isabukuru y'imyaka 10 na birindwi. Intego yacu ni ubumenyi, ubuhanga n'umuco. Santa Clara ni ishuri ryagizwe na Santa Clara rishingiye ku byiza byaranze ubutaka. Dufite icyiciro cy'incuke imyaka 3, tukagira n'icyiciro cy'amashuri abanza. Abana barangiza umwaka wa 6 batsinda bose 100%. Dutanga uburezi bufite ireme. Uyu munsi habaye graduation ya mbere ku bana barangije icyiciro cy'amashuri y'incuke cyangwa top class. Nimutugane, amafaranga y'ishuri ni make rwose. Ni ishuri ryashinzwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu, ubu rikaba ryizihiza isabukuru y'imyaka 10 na birindwi. Intego yacu ni ubumenyi, ubuhanga n'umuco. Santa Clara ni ishuri ryagizwe na Santa Clara rishingiye ku byiza byaranze ubutaka. Dufite icyiciro cy'incuke imyaka 3, tukagira n'icyiciro cy'amashuri abanza. Abana barangiza umwaka wa 6 batsinda bose primary school with the fruit of God and the army. We shall continue to share our humanity education for all. Primary school with the fruit of God and the army. We shall continue to share our humanity education for all. We put up on the community to come and join the country.
imyaka icumi tumaze rero intego yacu ni ubumenyi ubuhanga n'umuco. Banki Takrara ni ishuri ryaragizwe Mutagatifu Karara rishingiye لا شفرتني
mifereji Rwanda urushabuhanga ntaguhanga yubu bizamuke gusa